kera imana irambye ngo birakwibutse yabonye kuntu washu babaye imana irambye gutera haleluya haleluya Imana igukijije mu nda yawe kandi ubimaranye igihe Imana irambwe ngo irabigukijije kandi ikindi Imana ikuvanye umwuka w'abarozi barakuzengereje niko data w'umwijuru avuze tera haleluya haleluya wacurwaje kandi n'ubu biri kukurya Hey, birimo birishana bita. Hey, warukubanga mana nje wayamvutse. Sikora rukuvuga. Hey, naje re. Naje, naje. Amena. Naje. Kira muntu mwicango yaje simiyo. Yaje. Na. Mani rambye ngo arama hemba tandata kugendaho. Abirije hemba rya mbere rya guhumishije amaso. Irya kabiri riri mu Rote benevo dotta arabi elevo. Ra bibini levo. Na la bibini levo. Haya kuta ya ki ebene ki. Mani ramge ngwe sifji mfa kubuzima bga. Gata timani kukuda hanu bari bara kutelete. Kulere yuko na buzimi mani kuhayu buzima. Ndashaka ko uyu munsi Imana igukore igitangaza. Ndashaka ko uyu munsi Imana igukore igitangaza. Ndashaka ngo buri muntu wese afate ikifuzo cyahita gipfukama aka kandi. Kiri muri aya mavuta. Oya, ndacyari muri aya mavuta. Icyo cyananiranye. Icyo bana kidashoboka. Ariko waheze Imana itubahira. Akiri icyubahiro cyane. Dore. Damuri sengesh. Mani shi. Hara ba diamond mirongo tano baje kuba famu. Mani shi. Rale bebe. Mani yukole. Imani bebe kama. Tengeri ya usamura mama ko. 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 Ati nzizi nini waya, ati nyinzi miryango ya gereza. Rabi enebo,
totaya zizininiwa akidere ko yari hagurutse rale bene bodotaye zizininiwa akidere ko ari uhamagaye wawa ebelevu tota are bene kidotaya atari ko tafugana namwe ati ndibane barinza mafungu ribibenevu totaya zizininiwa ati kane kafugana namwe ati natangiranye namwe ati kanda sozinya Yego ribe nevo do shiny zizininiwa ati ni muhumure ati muri kumwe n'umugabo ukomeye rabe nevo do tai ati ni muhumure ati muri kumwe n'intare rezizininiwa ati adahudi ati muri kumwe n'igishyitsi Sabine vodo shiny ati navugana namwe ati muri kuri rwa rutare ati yakobo yiseguye rabine vodo shiny tita binevo ati navugana namwe ati ndi imana yanyu ati ndagarutse tobene vodo shiny ati ku buzima bwanyu ribibine vodo taya zaya bibine vo ati navugana namwe ati ndi imana ikijira sida hagati muri mwe rabine vodo taya zabine Raza benevo, totaya benevo, zininiwa, ara benevo kidota, zininiku.
ati ndi imana ati koresheje inama ati mwijuri latera ati kuko ndu witeka ati nama ndayiremeshije ati dotaye benevo ati dosiyirubwe ati kubgawe rabenevo ati dosiye ndayubwe ati nevo dotaye ati bari bana yavuze kungugo ati mukuye mwivu rote benevo dotaya nini ntiwigeze useka ati ariko ndagusekeje raze benevo aya nini kwa atahari kurira ati kwararira umuntu atari ko bwaca mu gitondo ati impundu zikavuga ati impundu zavuze mu rugo nini ni waya rala baba baba popi enevo totaya nini rebebe enevo tozaya nini wa ati mwana ati impundu ziravuze ati kuko ndu witeka imana ati impundu ziravuze ati kuko ndaje mwana wa ati kuko nje kugutabara ati kanje kukurenge rabi enevo totani kuwa ati doshaini ati ndagutwikiriye ati ntago izuba rizakwica ze benevo dotaye ati ntago izuba rizakwica ati ntago imvura dotaye ati zakunyangira ati benevo atunyuze nevo dotaye ati mu muriro ntago uzashya rara benevo kidotaye atunyuze dotaye ati mu mugezi ati ntago uzagutembana ati kuko ndi kumwe nawe ati humura rero ati tuze umutima ati kuko nige ndi kumwe nawe tinjira mu ruhande rwawe to be enevo dotaye ati kandi mwana wanjye ati nzira ntiye ati ndani mu mpangama ati nzira n'umusaraba ati bana ati mwe kujarajara ati mwe gutaza dotaya ati mwe gutamika ibirenge zizi nini wa ati yemwe nimugaruke ati mugendere mu nzira ifunganye rabenevo kidotaya ati mugendere mu nzira ati mwigororotse zotara benevo totaya nini waya ati maze nze nkorane namwe ati kandi nkorane namwe by'ubutwari ati ndi kumwe namwe rero ati natangiranye Imani turebera aho tutareba
ariba bitwebera.